Ari wowe kansere da marayika yanywerereje sha. Yesu we mwe. Yakungerana nayo sinari ndayihunga ikankurikirana. Nakubwiye biriya bitambuka kubura kirabire cyane ntabwo tubisanze kumaze. Reba kano gakora. Ambwira ko tugiye kubisumbisha. Dore iyi marine nayo waje wiyamarishije nk'abarokore wihereje naho urinda y'ikirara cy'icyomanzuje no kundarura umuhungu. Ziba kokoma nyoko wagicucu wowe. Sha reka mubwire wowe urumva nikubona cya gihe numvishe ko mbonye umukunzi ari wowe kansere da marayika yanywerereje sha. Yesu we mwe. Sha nanjye byaranejeje. Ariko reka mubwire ngiye ngomba kugusohokana nkazamu nahembwe ngomba kugusohokana. Yesu sha wakoze ibintu bwacu sha. Yesu kansere karama ndagukunda nkuko ifi ikunda amazi. Nanjye nikunda kubi nkuko ukuntu ngukunda sha ufite inzobe nziza kubera ko njye ndi igikara rero nkunda abasore b'inzobe beza beza cyane. Ariko jya ukoraho neza gutya wumve ko n'umutima uhumeka neza. Ese kandebe yewe ufite na twa tuntu tumwe mukunda. Yesu w'ijana ukunda kubi. Ariko wanyemereye yuko uzampa cya gihe urabyibuka. Nabikwemereye se nzaguha ni ukuri. Uzampa cyangwa turare tubishuje. Uyu munsi se hari ubwo bose ahari na mama. Ahubwo se ba bose uyu munsi twakwize ariko tugomba kujya tunasohoka sha tukanywamo. Njye ndi kumva inzoga zitangiyemo kunyica. We bose ni ahangaha usigaye ukorera akazi. Urabona nahembwe. Kuba naguhembye bivuga ko ni ukumubaho. Dore iki gikobwa nacyo wakubona uza wirobeka naho uri marine yigendera. Bose wakwica isi nkakugurira n'akantu kumemba neza nta kintu nagurira wowe. Ndavuze ngo none aha ngaha mbasange mu rugo. Uranyumva neza? Uranyumva neza? Iki ntabwo cyaje ejo bundi kivuga ngo ni umwana mwiza kirobeka. Basange mu rugo. Yego boss. Basange mu rugo. Ntabwo ejo bundi ari we nabwiraga ngo reka nze ahubwo duhangane. Uri kugavana ibikiza. Iki ukuntu kiba kiza kikoroza. Ese uyu munsi ntabwo turi buryo ba. Baza. Mukuru wawe. Turi buryo bwa Afurika ntabwo zawe. Ega wowe mukuru. Ntabwo zawe. Urumva wiyemera wiranga uri mukuru. Turi buryo ryari uyu munsi. Ntabwo siko. Ndumvira amanyika ahubwo ndashaka kugira. Nese kugira ibintu byinshi ndamenya yagura kuyata. Leta gusa ubwo ngubwo yaherwa n'itanu gatanu. Andeka nese. Wagira ngo ni ikijoro. Bari bafite nimero. Mbasihute ariko ewana ndashaka ko tuganira sibyo? Ndabona igiciro yasaze kwikoza mu kabati urumva kuba mwishyuye mwana mwishyuye se namwishyuye iki kandi nakubwiye biriya bitabumva ni kubura kirabire cyane ntabwo tubisanze kumaze reba kano gakora ambwira ko tugiye kubisumbisha wigira fanta urumva uduceri dukeya kongereho tubona aho kuryama barabikubwiye ibyo bitabo mushiki wacu usanga zaducishamo amaso yayaducishije make. Icya mbere ni uko abarya akaba akaryama ahubwo wigira fanta urabona uzasubira kwayo wigira fanta uri kugurisha ibyangwe none se wowe ntabwo uzabura icyo kwambara bakiriye sinone aryamye mu ntoki. Bye. Imbaraga ngiye mwana. Nawe uba warifashe mure. Ubundi twari aka ngaka kajyane gutya urumva. N'aka gakote gutya urumva. Ahubwo reka mbe nifunze aka gakote. None se urabarakagura gute ukambaye wakintu. Kandi byakubona ko kari kugwamo wakintu. Bengazi. Wakintu. Abonye kari kugwamo kari guceka yahita abona ari keza nyine. Ashaka kumbwira ko n'inkweto uri buyambare n'aka gashati gafate gutya. Ariko soma umuzigo we ntiwavamo ibiceri ntarebe nzashaka ubone mu depara ahubwo wakintu wakira rega aho wigeze dage ariko tujye mu kavumo ka makimwa ibi bintu uba wipashe muremure nta akazi ugira ari ugutera z'abandi gusa ibyo ngibyo ujye ubyihorera umwanya kafashwe turakarimbura oji umva se ubu amahirwe masa ubwo nyine ayo undi bubone nayo ngayo muze kumbwira ngo ibiki n'ibiki ngo nayamwereye kila kitu kabisa kandi mugerageze musange mwatetse mwana sange mwatetse rwose amafaranga rero uri buyazane mwana mwana ngo ikopesha haruguru ukuntu uri umusitari wambwiye ngo uri umusane ubwo wawe oya narebe ndakugurira akaburushete narebe sawa poa mwana poa. Karibu kiriya. Rwose nyakungerana nayo sinanigatikika ndayihunga ikankurikirana ni wowe se usiba gukora mwana oya nkaho ibite byawe ibaze nk'ibintu wankoreye ahubwo reba ahangaha wimbwira ngo njye sigaye mpakora kano kabari ni aka mukuru wanjye inshuro zose ushobora kuza ukahasanga urabura kuba waza ngo unguriye n'akantu hejuru y'ibintu wankoreye none ahubwo reba amaso n'ubu uri kugira nyine hasi mbabarira ahubwo nyuma y'injyana uri kugura agacupa ko kunywa okay nimba ruje kugura agacupa ko kunywa kubera ibintu wankoreye ubu ntabwo nakwizera hano uranyishyura mbere ntabwo ikibazo ari amafaranga urabizi ko amafaranga uhana nayo rero ni inzoga kumva icyaka kimereye nabi Imana uzi ibintu byambayeho ntabwo n'iniga mani iranyahagije ko ni iza yose se iza yose mani ngeje bashaka izihe ushaka finansiyeri okay rero kubera ibintu wankoreye ukaba umbwiye ko ari iza yose ngiye kuva inzoga z'3000 2000 nanjye ndabinywamo akantu hari ikibazo mani subiza ko hari iniga yanjye n'ubundi nubwo biriya byabaye ndabizi nta kibazo nawe uzi nta kintu tuba dupfa ariko hano noneho ndabona usigaye ufite akazi keza aka kabari ni aka mukuru wanjye nta kibazo hano amoteri tuzigurisha 1000 kuba nawe kamere murabona iyi ni hoteli ntabwo ari bare nta kibazo nta kintu mbwira ahubwo shani sawa kabisa ushatse rwose twakongera kwiyunga ase twakwiyunga gute kandi unyicaho ariko ntabwo ndi umugome ahubwo ubona nari nabikoresheje n'inzoga ahubwo nshimye Imana ko ukiri muzima nawe mwana wancitse uteguriye none se nyine kiriya gihe urabona nari ntaragafata hari igihe n'umwana aba avuka muri famiye akigira ikibandi use ntabwo ureba bino bintu biba biri hano byose none se igihe uri hano wenyine se samutayimu mba mari igihe kimwe na kimwe nzajya nza kukureba nta kibazo nta kibazo mba mari ndabona umeze neza mba niyicariye hano hariya mba n'umwera sinywera rimwe se zose nuko nkora nze upfundurire cyangwa umpamagara umuseriveri apfundurire nta kibazo ndabyikorera sawa murakoze. Bose aradupfubirije kanseri sinzi kamita niyicarana hano nta kundi byagenda none se ko ariko ugiye kwicara mu ntebe za bose. Kandi reka mubwire Kasenda waje ukicara hano hasi. Ndabyanze nashaka. None ibibazo nagusangamo aha ngaha. Wicaye mu ntebe ziwe. Igeze bimbwiye. Mwihorere. N'ubundi se ko ngiye gutaha. Ugiye gutaha. N'ubundi ngiye gutaha aranyirukana. Ariko nazitwima ngiye twigende. Mfitiye agahinda ni ukuri. Si wowe washutse. Ese ko nahembwe nkavuga ngo sohokane chéri wanjye hari ikibazo. Niko mwabirarana. Dore iki ngiki nacyo. Hariya niho ukorera akazi. Aravuga ngo ubu abonwa n'uhagaze. Yaje ayiyambarisha uburinete ngo arwaye amaso. Wowe urwaye amaso wowe. Dore iyi marine nayo. Waje wiyambarishije nk'abarokore wihwereje. Naho uri indaya y'ikirara cy'icyomanzuje no kundarura umuhungu. Ziba koko manyoko. Wagicucu wowe ndanakwica. Nyoko bujariye. Yagiye. Nta soni we mu rugo rwanjye wewe. Bose musabye imbabazi. We sohoka ugende mu kazi ndaza kuvugana nawe wagicucu. Sohoka ugende mu kazi ndaza kuvugana nawe. Banzigane n'iki gicucu. Wowe hano mu rugo rwanjye niho waje gukorera uburara bwawe. Ese ubu uba wambaye? Uba wambaye? Vuba genda hariya ndaza utegereze nyoko-buja aze ndaguhemba utegure ibyawe byose ubipakinga utegure ndavuze ngo ujye unywa inzoga n'ukuntu nari nakubonye kandi wanciye mu jisho bimbere toka genda vuba. Abapangayi banyiri ibyo ndamura dusazaye.